Mubyeyi nkunda, ngobyi y'ubuzima bwanjye, nyemerera untege amatwi, nkwibutse amateka yawe nanjye, nkwibutse urukundo inkumi yawe ikumbuye. Navuye mu nda ntacyo nzi, mpuye n'ubukonje, amarira atemba asembura amaseka yawe, n'igituza kirese cyane untoza konka ngo nzabeho, untoza kunywa no kurya, kwambara, gutamba, gutambuka no kwiruka, kuvuga, guseka no gusenga, isuku n'isukura, byose ubikora neza, nta gitutu cy'abagutota, nta gutinda, nta gutuza. Ariko ubu mbaye inkumi warandetse. Mawe, ko wantoje kuvuga neza ukaba utinya kunganiriza? Mawe wankunze mbere y'abandi, kuki iby'urukundo utinya kubimbwira? Mawe, ko wambonye kenshi ntambaye, kuki nkubaza iby'umubiri wanjye isoni zikabihindura ubwiru? Mawe, kuri ingobyi y'ubuzima bwanjye, kuki utinya kumbwira ibinkiza? Mawe, kubona nyubaho kunkebura bya kibyeyi, ukancira imigani ntumva, ukamvugira mu mugongo, ugahagarika umutima utambwiye, ukagira uburakari bwinshi, ukanshibura bya gishumba. Mawe, kuri ingobyi y'ubuzima bwanjye, kuki utinya kumbwira ibinkiza? Mawe, ni wowe wandemye, ni wowe wangize, ukaba umunyamakuru wanjye, ukaba umuganga wanjye, ukaba umuhoze wanjye, nta wundi ukunganira. Ngahemera tuganire, ureke ubwira umbwire byose, ibyo ukemanga ubimbuze, ungire inama nkumvire, unyurire ibyiza mubyeyi. Mawe, kuri ingobyi y'ubuzima bwanjye, kuki utinya kumbwira ibinkiza? Ni wowe mutoza nshaka. Yego, iwanyu bagutoje ibanga, ariko nanjye sindi umunyamahanga, ndi ibango rituruka iwawe. Reka twongere ducudike, nzakubwira ibinshisha, nkubwire abanshuka, untoze gushungura, nkure ibishimwa mu bigawa. Ni wowe ngobyi y'ubuzima bwanjye, ni wowe mutoza nshaka. Uwawe, Uwimpaye Kanyana Gisele.